Ariko ubwo murapfa iki, abantu b'abagabo koko? Mubyuka mu Rwanda. Bande se bari kurwana? Hari ubwo turi kurwana ra? Reka turwana se dupfa iki? Ahubwo reka twongere turwane. Mwibeshya aho ngaho. Uzi ko n'abariya abana ubwabo batarwaye, none mwebwe mushaka kurwana? Hakoze ikintu ntekereza, bakira imineke twiriye, n'undi byaba ari abagabo tubyore bari kurwana bahaze. Turakoze. He. Sha, ibyo ni ibyawe mwana. Ubu se reba uburyo mungize, narinje kubakiza. Ubwo tukugize gakeya, tuje mu bintu byacu, wakomeje inzira zawe. Ubwo turimo turakina, warangiza ngo abantu bararwana. Reka, reka, Ninde reka. warwanye n'undi Turakina. hano ubundi? Aya. Turikinira ariko. Reba akavuyo ufite, umwongeza ngo muri gukina, ahubwo mwapfuye iki? Ndamukuramo iyo kotsa ngiwe. Umva. Ukisura twumvisha iki? Aba bagabo ntabwo nabasiga hano kabisa. Ngo iki? Bakwicana. Reka reka, uratujyana heza? Gende bajyane kwa mudugudu. Kwa mudugudu? Simunesheje umutwe, reka nigendere. Ibyanyu nzaba mbimenye, reka nigende muri gahunda zanjye. Ngiye gukuramo iyo kotsa none aha ngaha. Umva, bariya bagabo sinabareka kuriya, baza kwicana. Reka nsubire njye kubajyana. Umva, reka mbabwire. Umva, ntabwo nabasiga hano, mwakwicana kabisa. Tugende kwa mudugudu. Wowe ndahageze, we ntugire ikibazo. Ufata akamwenda akishyura. Oya, ntugire ikibazo. Karibu. Ngwino, ngwino. Mwaramutse nyakubahwa. Muramutse. Ni amahoro? Ni amahoro. Rwose uyu mugore wanjye ureba nta kintu, ubwisanzure mu buriri reka reka, aranga akantera umugongo akagira ate. Njyewe rwose pe, kandi ikibazo mfite nawe wacyumva nk'umugabo. Niko wagakobwa nako wakagorewe. Ah, oya, wirengera mugabo, wirengera. We nuko kimujyana mu buriri bakamutera umugongo. Chéri, ubundi waretse twitahira ko? Oya, nuko kimujyana mu buriri ukamutera umugongo. Chéri, twitahire, turabyikemurira nyine. Ah, mugende mujye ibibazo. Mudugu, turabyikemurira. Ibibazo bw'amafuti ndabiyamye. Mwirirwe mudugu. Ubwo bibazo bw'amafuti muba munzana munyicira umwanya gusa. Yego koro, naba ba baturage baba banesha umutwe, naho ubundi ndaje dore ni kuva mu mudugudu maze yego. Rwose mudugudu, dufashe. Sewe kumemo kungwa. Dufashe pe. Umva, ndaje. Abagabo barenda kwicana, dufashe ni ukuri. Nigipfikize? Nawe ngo mbizi. Umaze kwawe n'igisore. Reba bambara ikintu bakora. Cakabogesha, icara hasi. Mwegerane, mwegerane. Twegerane. Dore ibindi byo ibi ngibi subiguye. Dufashe rwose kuko barenda kwicana, fasha. Ni n'ibisore, imbaraga zanyu kugira ngo muzikoreshe ibindi. Zihinze ibi binga. Mubyuka mu Rwanda kugira ngo zikorere igihugu, mubyuka muzikoresha. Bambariza. Eh. Ko mutavuga? Ni iby'ibisatsi gusa. Ibi bisatsi kuwa gatatu sinzabibone ko muri kumva mwebwe. Ako se mudugu, zino ntoki nizo zatwogoshesha? We, ese ubundi uno munsi ni kuwa kangahe? Uyu munsi turi kuwa kabiri. Kwa kangahe? Kuwa kabiri. Bagenda z'abagore kuwa gatandatu. Tugende, gahunda ni iyo kuwa gatandatu. Kuwa gatandatu tuzabakorere mu nama, mu nteko besire gusa, papa yangu mukoreye igihugu. Mwebwe mubyuka murwanira mu nzira.